Rero twese twarabibonye. Aha ntabwo ari ubwa mbere FPR ikoze ingirwamatora cyangwa se ikinamico. Ni ibintu bimaze igihe guhera 2003. Ariko ndagira ngo nibutse Abanyarwanda, niba hari n'ababyibagiwe, ko ziriya nyenzi muri gahunda yazo nta matora arimo, nta yigeze abamo. Bavuye i Bugande babizi ko nta matora azigera aba, kuko amatora niyo yabirukanye. Ndagira ngo icyo nyongereho: birukanywe n'amatora adafifitse yakozwe ahagarariwe na UN, bashaka kumenya ese Abanyarwanda bakeneye umwami cyangwa bakeneye repubulika. Abanyarwanda bemeza ko bakeneye repubulika, ubwami buvaho. Ubwami bwakuweho n'amatora rero ntibushobora kugaruka ngo buzemere amatora ever, nubwo babaye biburiye irindi zina. Noneho nkaba mbona uyu munsi babibatije ngo ni ubukwe, kubera ko hari ibintu byinshi batinya. Batinya kwitwa ishyaka rya politiki, bakitwa umuryango. Batinye kubyita amatora, babyise ubukwe. Baba bafite impamvu, kuko baba bazi nabo ko ibyo barimo kuvuga atari byo. Rero amatora niyo yabirukanye, ntabwo aribo baza kuyaha intebe. Icyo kintu niba hari Umunyarwanda wari uyagitegereje, aba asubiza amerwe mu isaho. Nta matora azigera abaho igihe bariya abuzukuru ba Runari, abarunari ubwabo, abana babo n'abuzukuru babo bakiyoboye kiriya gihugu. Ibyo bintu ntibizaba. Nta matora yabaye rero, habaye ikinamico ry'uko badutinya, ry'ubwoba badufitiye Abanyarwanda basanzwe, Abanyarwanda rubanda rwa giseseka. Ubwoba badufitiye nibwo butuma bakina ririya kinamico. Ubwoba badufitiye nibwo bwatumye bananirwa gusubizaho ubwami ngo babyite ubwami birangire. Ubwoba badufitiye nibwo butuma bagenda kinyume na sheria, mbivuga yenda mu Giswahili, bagendana na repubulika ariko bakagendana nayo batayemera. Nta kintu cya repubulika bubahiriza habe na kimwe, ariko nta bugabo bafite. Abongereza nta gasi, nta bugabo bafite bwo guhagarara ku maguru abiri ngo babwire Abanyarwanda bati: "First of all, turabasuzugura; cya kabiri, ntitubakunda; cya kabiri, nta kintu muvuze muri iki gihugu, muri abaja bacu. None ubwami tubushubijeho, none nta repubulika, none n'amatora ntayo. Umwami ni umwami, azajya apfa umwana we afatireho." Ibyo bintu byarabananiye. Nta bugabo bwo kubitubwira bafite, ntabwo bafite.